Yitwa Bwiza Emerance. Ubwo ngubwo ni Bwiza mumenyereye mu muziki nyarwanda, ariko kuri ubu ngubu inkuru zakomeje kuba nyinshi cyane, aho biri kuvugwa ko we na Claude uhuje imfura usanzwe ari manager we, ubu urukundo rwaba ruri kuvuza ubuhuha. Kugeza ubu ngubu bari ku mugabane w'Uburayi, aho bagiye kwishimira intsinzi y'ibyagezweho. Ubwo ni umwaka ushize ndetse n'uyu mwaka turimo, ariko nanone bari kwizihiza intsinzi bafite nyuma y'uko uyu mukobwa yatangiye mu marushanwa ya Queen Diva, akaba yarabashije gutwara igihembo muri aya marushanwa, byanatumye ahita yinjizwa muri Kikac Music. Iyi akaba ari label itunganya umuziki cyangwa se itunganya indirimbo. Ahangaha akigeramo rero yakoze imyaka igera kuri 4 yose, guhera 2021 kuzamura kugeza muri uyu mwaka turimo wa 2026. Umwaka ushize yijije imyaka 4 yari amaze mu muziki ari gukora neza, yabifashijwemo n'itsinda ribarizwa muri Kikac Music, ariko nanone manager we Claude uhuje imfura bikomeje kuvugwa ko baba bari mu byishimo. Ni inkuru nyinshi zagiye zivugwa hagati y'aba bombi ko bashobora kuba bakundana, ariko bakagenda babica ku ruhande. Mu minsi ishize uwitwa Claude uhuje imfura yatangaje ko ubu yamaze kubona uzamubera umugore. Abantu bati: "Uwo yaba ari nde?" Kuko yirinze gutangaza amazina ye, ariko mu mafoto yakomeje kugenda ajya hanze ndetse n'amashusho yagaragaje ko Bwiza ubwo yizihizaga isabukuru y'imyaka 27 amaze, byagaragaye ko yari ari kumwe na uhuje imfura Claude. Uyu nguyu akaba ari na manager wiwe, niwe wafunguraga champagne, bigaragara ko bishimye cyane. Abantu baravuga bati: "Uba ngaba urukundo rwabo rwaba rugiye kujya hanze ku mugaragaro." N'aba producer benshi ndetse n'aba manager ndetse n'abahanzi bagiye bakundana. Ubwo nk'urugero, abazi producer Clement, urabizi ko yatangiye gufasha Knowless ubwo yinjiraga muri Kina Music, bikarangira aba bombi babaye umugore n'umugabo ubwo basezeranaga muri 2016. Kugeza ubu ngubu nabo urukundo ruraryoshye cyane, bamaranye imyaka myinshi, bamaranye imyaka ikabakaba hafi 10 bikundanira. Ubwo ni umuproducer ndetse n'umuhanzi. Ese Bwiza na Claude nabo baba bagiye kugera ikirenge mu cya Knowless? Umukobwa mukundana, niba nta mpano uramuha kandi hari umuntu ushobora kugukorera impano yihariye, ugatandukana no kuba wamuha ikoti akaribonana undi muntu agahita avuga ko ikintu wamuhaye ari icya fake cyane. Aba ngaba bashobora kugufasha kugukorera utwenda nk'utwo uri kubona, bagukorera utwenda tw'imbere, bagagukorera utwenda two kwambara usohotse, bagagukorera udupira, bakagukorera imipira imeze neza, ingofero y'ubudodo. Niba nawe ushaka kumutungura cyane, hamagara kuri iyo nimero uri kubona aho ngaho, ubundi ubashe kuba nawe umukunzi wawe wamubonera impano uzamuha. Bahamagare nawe bagukorere agashakoshi keza, bagukorere akagofero keza, bagukorere agakabutura keza, bagukorere umupira mwiza, nawe ubashe gushimisha umukunzi wawe. Bitari ibyo bazamutwara usigaye uri kuririra mu myotsi. Nitwa Tiger the Great, mugire ibihe byiza.